Nongeye kubasuhuza nitwa Iratsinze Billy Frank, mfite imyaka 12, ndi kubigisha HTML. Iri ni isomo rya gatatu. Bibaye byiza ukaba urimo uranyumva, ukaba uri kureba video isomo rya gatatu, ushobora kuba wajya kubanza kureba isomo rya mbere n'irya kabiri kugira ngo umenye aho tugeze. Iyi ngiyi ni video ya gatatu. Okay, murakoze. Uyu munsi za tage twakoze turongeramo izindi nshyashya, noneho tubanze dufungure ya fayiro yacu. Mbere na mbere reka tubanze tujye kureba kuri HTML5 ya fayiro yacu, turebe uburyo imeze. Tunagezeyo, dore wa murongo uracyariho, dore na hano handitse Billy Frank, handitse Billy Frank, dore ngiyi irahanditse. Nibyo twari twakoze ubushize ku isomo rya mbere, ibyo twari twakoze kwirinda coronavirus. Ku isomo rya gatatu rero, uyu munsi ndabigisha tag yitwa H tag. Ariko H tag retsenze dutangire turebe icyo imaze cyangwa icyo idufasha. Ino kwirinda coronavirus tugiye kuyigira nini dukoresheje H tag. Ok, twageze kuri fayiro yacu, tugiye gukomeza. H tag ituma ibintu biba binini cyangwa bikaba bito. Kwirinda coronavirus ubu ngubu biterwa na H dushaka, niba dushaka ko biba binini cyane cyane binini cyangwa hagati na hagati. Reka tubigire binini cyane kugira turebe. Ubwo ngubwo nidushaka kubigira binini cyane, turakora iyindi tag yitwa H1 zigera kuri H6 gusa. Noneho dufunge H1 tuyifunge. Icyo gihe ibintu biba binini cyane, uko ugenda uzamuka niko biba bito. Ngize H2 byaba bitoya ariko ntibibe bito cyane. H3 bikagenda biba bito, najya kuri H6 bikaba byabaye bito. Reka dusavinge turebe. Tujya kuri browser, dore byabaye binini, byaba murabibona. Twongere tujye kuri ku kandi gatag twabateguriye ka list. Tag ya list idufasha gukora amalisti yo mu rugo, amalisti y'abanyeshuri nkatwe twiga, hari ahantu baduhamagara mu mashuri bahamagara abanyeshuri, ari amaliste ntibyo aba yakoreshejwe. Ok, reka twongere tujye muri amaliste tugiye kujya munsi y'umurongo, tutangira dukora agataga kitwa H2 dufunge H2. H wanditse biterwa n'iyo ari yo. Icyo gihe ibintu ushaka ko biza kuza kujyamo ubishyiramo, ukabishyira hagati ya H2 ifunga na H2 ifungura, biterwa na H ushaka washyizeho.
icyo gihe ubwo ngubwo reka dushyiremo uburyo wakirinda uburyo wakirinda wakwirinda wakwirinda noneho turebe niba byaje tubanze dusavinge uyu munsi ndabigisha n'akandi kantu k'uburyo basavinga utajyanye suri gukore kuri save kuri kariya kantu icyo gihe uburyo umuntu abigenza uza kuri control control handitse C T R and L ndasubiramo C T R and L iri hasi ibumoso kuri iburyo kuri keyboard urayikanda ntuyirekure ugakanda S isobanura save no icyo gihe ubu savings ukanda control utarekuye abenshi barayizi utarekuye wangiza ukahita ukanda S ukaba urarangije murambura ni ibumoso ntago ari iburyo reka tugende turebe icyo gihe tuba turangije gusavinga reka tugaruke hano turebe dore icyo gihe byaje H2 dore ni iyi ngiyi ni uku nguku iba ingana urabona yuko irutwa na H1 reka tugende noneho dusubire kuri fayiro yacu twandike dukore lisite zacu tugiye gukora icyo gihe hari agakode bita ORL baragafungura bakagafunga naho twarangiza tukagafunga ORL twarangiza kugakora ORL twarangije kuyandika icyo gihe dushyiramo list list item tukayifunga nayo ikintu ushyize hagati ya list item ifungwa na list item ifunga nicyo kigaragara kuri lisite ku murongo nyine icyo gihe wenda reka dushyiremo kudahurira ahantu n'abantu benshi abantu benshi
twongere dukore iyindi list item. Tuyifunge. Gukaraba intoki. Dukore n'iyindi list item. Tuyifunge. Tujye hagati twandikemo kutikora ku munwa no ku mazuru. Kumazuru. No mu maso. Dukore n'iyindi list item. Tuyifunge. Hagati dushyiremo gushyira intera hagati y'umuntu n'undi metero imwe. Gushyira metero imwe hagati y'umuntu n'undi. Tujye dukore save dukoresheje ya control S. Tuze dore byaje uburyo wakwirinda abanzi handitse kudahurira ahantu n'abantu benshi, aba kabiri gukaraba intoki, aba gatatu kutikora ku munwa, ku mazuru no mu maso, aha kane gushyira metero imwe hagati y'umuntu n'undi.
noneho tugiye gushaka uburyo twakuraho iri twakuraho iyi mibare tugashyiraho ubudomo. Akantu turahinduramo ni gato cyane, iyi o twari twanditse turayihindura u ibe u r u l bibe u l na hano kuri o yindi dushyireho u bihinduke u l. Icyo gihe turatubindura ubudomo control s nanone dusavinge turangiza tujye kuri browser kureba dore byakunze twashyizeho utudomo. Icyo wakwifuza cyose ari ugushyiraho ubudomo no gushyiraho imibare wabishyiraho. Ubwo rero nkaba mbasezeye aho isomo ryacu rya gatatu ryari rirangiye ni hano. Noneho rero ndabasaba nanone gufata bino bintu nk'umukoro wa buri munsi ku buryo isomo ryose twize ryose murifata. Murakoze kandi murusheho gusenga kugira ngo icyorezo cya coronavirus gicike mu Rwanda. Murakoze.